Abashyitsi barenga 100 baherutse guteranira muri hoteli Mayflower hano i Washington mu gikorwa cyo gushakira amafaranga ikigo Aquila Institute for Women. Iri ni ishuri rihugura abakobwa mu mirimo y'amahoteli mu Rwanda. Icyo kigo Aquila cyatangijwe na Elizabeth Dearborn Davis, umunyamerikakazi uvuga ko yiyemeje gutura mu Rwanda hashize imyaka 5 nyuma yo gusoma ibijyanye na jenoside yakorewe muri 1994. Madame Davis abona ko Aquila Institute ari nk'inkunga ku Rwanda yatuma ba mukerarugendo barusura ari benshi, bityo iyo nkunga ngo yafasha mu majyambere y'igihugu no mu mugambi w'ubwiyunge. Porogaramu yacu yigisha ibyo kwakira abagenzi imara imyaka 2. Abanyeshuri biga ibintu bitandukanye kuva ku bukerarugendo, imikorere y'amahoteli kugeza ku buryo bwo kuvugira ijambo mu ruhame. Bakora kandi imirimo yo kwimenyereza akazi mu mahoteli kugira ngo babone ubumenyi bwa ngombwa bakeneye. Mu bari baje muri icyo gikorwa cyo gukusanya amafaranga harimo Allen Kazarwa na Noella Abijuru bo muri Aquila Institute. Allen avuga ko icyo kigo cyamufashije kugera kuri byinshi nk'umugore ndetse n'umuntu wazayobora hoteli mu bihe biri imbere. Kuva nagera muri Aquila natangiye kumenya ubushobozi mfite ntari narigeze menya mbere. Natangiye kumenya yuko nanjye ndi umuntu wagira uruhare mu iterambere ry'igihugu kandi nkafasha ubuyobozi ndetse nkafatanya n'abandi banyarwanda kuzamura abandi bakiri inyuma, twese hamwe bityo tugateza imbere igihugu cyacu nk'abanyarwanda. Noella Abijuru afite icyizere cy'uko icyo kigo Aquila kizamufasha kugera ku nzozi ze zo kuba umunsi umwe yazabasha gufungura hoteli mu Rwanda. Nshimishwa cyane kandi nizera ko nzikorera ku giti cyanjye nkazubaka hoteli Kigali Rwanda iyanjye bwite, kandi nkamenya ko abantu duturuka hamwe abanyarwanda babonye akazi aho ngaho bityo bagakomeza kubaho. Hoteli Marriott ifite icyicaro cyayo muri Amerika ni imwe mu bateguye icyo gikorwa cyo gushakira amafaranga Aquila Institute. Uwitwa Kathleen Matthews, umuvugizi wa Marriott, avuga ko sosiyete yabo izafungura hoteli i Kigali mu Rwanda umwaka utaha.